Mbifurije umunsi mwiza, Asomisiyo nziza, ntore z'Imana bana banjye, Asomisiyo nziza kuri mwese ntore za data, Asomisiyo nziza ku biremwa byose biri hirya no hino ku isi. Nimugire amahoro kuko nyabasendereje kandi nkaba nyururukije muri mwe kugira ngo muyakire kuri uyu munsi muhire, umunsi udasanzwe kandi umunsi w'ibikorwa by'ijuru, umunsi wo gusabana na data kandi umunsi wo kwishimira ko nabahawe kandi namwe mukaba mwarakiriye, kandi akaba ari igihe cyo kwakira imbaraga nshya ndetse no kudashidikanya ku bwamikazi bwanjye ndi muri mwe, kuko nje mu buzima bwanyu kugira ngo mbubakemo imbaraga zikomeye kandi mbafunguremo ibikorwa bifatika, tukaba rero twunze ubumwe namwe kandi dukomeje kubaremera amateka mashya. Nimugire amahoro rero kandi mukomeze urugendo kandi mukomeze mukataze, kuko ijuru ryose riri kumwe namwe kandi rikomeje kubaremera amateka mashya. Nimwambare imbaraga kandi mwishimire mu rukundo rwa data, kuko nururukiye kubasendereza imbaraga zanjye, kubambika ndetse no kubagabira ingabire n'ingabirano kuri uyu munsi, kugira ngo mwishime kandi mubeho mu rukundo rwa Nyagasani, kuko ari igihe cyo kubaha icy'ingenzi ndetse no kubagaragariza urukundo ruhoraho. Ndi mu buzima bwanyu iteka ryose kandi iminsi yose mpora nzi nsobanukiwe n'icyo mukeneye ndetse n'icyo mwifuza. Kuri uyu munsi rero kwizihiza ubwamikazi bwanjye mu buryo bwuzuye kandi mu buryo bufatika, nkaba nururukanye n'ingabo nyinshi kandi nkaba namanukanye n'abatagatifu ndetse n'abamarayika kugira ngo babafashe kandi babaherekeze mu buzima bwanyu bwa buri munsi. Mukomeze urugendo kandi mukomeze mukataze muri Uhoraho Imana, kuko ibikorwa by'ijuru n'imirimo y'ijuru iri kugenda yifungura. Turi kumwe rero kugira ngo tugaragaze buri kimwe cyose kandi tubaremere amateka mashya, kuko icyo turi gukorana namwe ari igikorwa gifatika kandi ari icy'ingenzi mu buzima bwanyu bwa buri munsi. Ngaho nimube mu bubasha bw'ijuru kandi mukomere ku murimo, kuko turi kugenda twuzuza ibikorwa by'ingenzi kandi tukaba turi kubafungurira amateka mashya. Akaba ari igihe kidasanzwe rero turi gukorana namwe, kandi kuri uyu munsi akaba ari umunsi w'ibyishimo, amahoro n'umunezero, kuko nururutse kandi nkaba nigaragarije hirya no hino mu bimenyetso bitandukanye. Natambagiye kandi ku baturutse hirya no hino, imihanda n'imihanda, bazamutse imisozi bakamanuka ibibaya, bityo bagatererana nanjye. Ndi kumwe nabo, cyane cyane mwebwe abagannye ku butaka butagatifu, aho nigaragarije ndetse n'aho nagaragarije ibikorwa mu buryo bwihariye mu mirimo ndetse no mu bitangaza nagiye nkorana n'abo nagiye nigaragarizamo. Nimuzirikane icyo navuze kuri uyu munsi kuva kera na kare, by'umwihariko mwebwe Rwanda kandi Banyarwanda aho muri hose hirya no hino, nimuzirikane icyo navugiye i Kibeho, bityo kibafashe kurushaho gusabana n'ijuru ndetse no gukomera ku murimo, kuko ari igihe cyo kugira ngo icyo nasabye mu buryo bukomeye mwicuza, mwihana kandi mwisubiraho. Akaba rero ari igikorwa nasabye isi yose mu buryo bwo kwitunganya kandi mu buryo bwo gutunganira Uhoraho. Nimukomeze rero mwakire izo mbaraga zibafasha kwisukura kandi zibafasha kubaho mu budahemuka ndetse no mu gushaka k'Uhoraho, kugira ngo ibikorwa by'ijuru ndetse n'umuteguro w'ijuru ukomeze wiyuzuze mu buzima bwanyu. Sinyobewe ko hari benshi batanzi ndetse n'abataranyakiriye, ariko abo bose nubwo batanyakiriye kandi batumvishije icyo nasabye, ariko nabo ndabasabira kandi nkabasabira ku Mana kugira ngo buzuze isezerano kandi bamenye icyo nifuza ndetse n'icyo data yifuza muri bo, kugira ngo bahinduke kandi bahindukire. Ntabwo nifuza ko abana banjye aho bari hirya no hino bahura n'ibihano bikakaye cyangwa bahura n'akaga, Ahubwo nifuza ko buri wese yabaho mu rukundo, akabaho mu rumuri, akabaho mu mahoro, kandi koko akamenya icyo nifuza ndetse n'icyo data yifuza, akaberaho kwihana no kwisubiraho, agaca bugufi mu bihe byose, kandi akamenya kwakira imbaraga kugira ngo urumuri rw'Umusumbabyose n'ububasha bw'ijuru rukomeze rwigaragaze kandi rwitamurure. Nje mbasanga kugira ngo mbasakazemo imbaraga zanjye kandi mbubakemo ibikorwa bifatika kugira ngo mbagaragarizemo imirimo n'ibitangaza. Nimukomere rero kandi mukomeze urugendo, kuko iki gihe ari igihe cyo gukataza, ni igihe cyo kuba maso mwebwe mwese ababerewe no kwakira imbaraga nshya, mukaba muzi kandi mukaba muzirikana icyo navuze ndetse n'icyo nkomeje kuvuga igihe nk'iki ngiki. Erega ndacyakora mu bubasha bwanjye kandi ndacyagaragaza ibikorwa mu buryo bwihariye kugira ngo buri wese yiyumvemo imbaraga kandi yiyumvemo iruhuko, kuko ari igihe cyo kubambika ubwo bubasha ndetse no kubagaragarizamo imirimo n'ibitangaza. Turi kumwe rero mu bubasha bukomeye kandi turi kumwe mu mbaraga zifatika kugira ngo mwakire, ari nako mwakira imbaga nyamwinshi. Nimukomere rero mwebwe abazinduwe no kwakira imbaraga kandi abazinduwe no kumva icyo mbagezaho. Nimukomeze urugendo kandi muzirikane ijambo ryanjye ni rya jambo, kuko ari ijambo ridasaza, ahubwo ni ijambo rihindura ubuzima kandi rikarema amateka mashya, rikabafasha gutsinda kandi rikabafasha kubaho mu kuri ndetse no mu butabera. Bana banjye ndabakunda, ndambuye igishura cyanjye kugira ngo mbatwikire, mbambitse imbaraga z'igisagirane, ariko kandi mumenye uko mugomba kwitwara muri iki gihe, dore ko hariho benshi muri kuyoba kandi muri kuyobagurika, mwirengagije icyo navuze ndetse n'icyo nasabye, bityo mujya ahabi murikuza, mwitaza icyo nashatse, ahubwo mukomeza gukataza mu nzira y'umwijima. Iki ni igihe rero cyo guhindukira, ni igihe cyo kugaruka vuba na bwangu, kandi ni igihe cyo kuba maso kugira ngo urumuri rw'Imana rukomeze rubamurikire kandi ububasha bw'ijuru bukomeze bubarinde. Nje kubibutsa no kubakangura kugira ngo mubeho mu mahoro kandi mubeho mu byishimo, mubeho mu rukundo. Nimukundane urukundo rwa kivandimwe, rwa rundi Kristo Nyagasani yabakunze akemera kwitanga, kuko igihe cyose muzabaho muri mu rukundo muzabona amahoro arambye kandi muzaba mu byishimo. Ariko icyo muzakora cyose nta rukundo mufite muzamukorera zeru, kuko igisigaye kandi aho muri kwerekeza hari mu gihe kidasanzwe, aho hagiye gukora urukundo gusa, akaba arirwo rwiyoborera isi. Dore data araje kandi arururutse mu bubasha bwe, aje kwitegekera no kwiyoborera, aje gukomeza byinshi yubatse ariko umwanzi akabinyanyagiza, kandi aje kugaragaza umutsindo we ku bemera ndetse no ku bizera. Nimukomeze urugendo kandi mukomeze mukataze, kuko urumuri rw'Imana rukomeje kwigaragaza, ububasha bw'ijuru bukaba bukomeje kururuka. Nimwakire rero buri kimwe cyose kugira ngo data akomeze imbaraga ze muri mwe, kandi ijuru ryose rikomeze ububasha bukomeye muri mwe, kuko ari igihe cyo kubagaragariza umutsindo kandi akaba ari igihe cyo kubagaragariza ibikorwa bifatika. Nunza ubumwe namwe kandi mbagaragarije ibikorwa bifatika kugira ngo umurimo wa data n'ibikorwa bya data bikomeze byigaragaze mu buzima bwanyu bwa buri munsi. Mwakire rero icyo nabazaniye kuri uyu munsi kugira ngo kibafashe kubaho mu rukundo iteka ryose, kandi kibafashe kwakira imbaraga nshya, kuko hari byinshi turi kubaka kandi hakaba hari imbaraga zikomeye turi gufungura, akaba rero hari byinshi turi gukora kugira ngo mubeho kandi murusheho kubaho mu kuri ndetse no mu butabera. Bashakira ubuzima buhoraho kandi nkabashakira amahoro iteka ryose, kugira ngo icyo dutegura ndetse n'icyo duteganya muri mwe kibe icy'ingenzi kandi kibe ikibafasha. Uyu munsi rero akaba ari umunsi w'ibirori, kuko twururutse kugira ngo dutaramane na buri wese witeguye uyu munsi, ababizi ndetse n'abatabizi. Ntahuje isi ububengerane kandi natwikirije isi yose urumuri rukomeye, kugira ngo buri wese ature mu rumuri kandi abeho mu byishimo bidasanzwe. Nubwo benshi mutabasha kubona ibyo dukora nk'ab'ijuru, ariko imitima yanyu nibereke umuteguro ukomeye kandi nubereke icyo twakoze mu buzima bwanyu, ko twagaragaje ibikorwa bifatika, ariko kandi tukabereka n'ibikomeye kugira ngo mumenye uko mugomba kubyitwaramo ndetse n'aho isi iri kuberekeza, kugira ngo itabakwega kandi ikabakururira habi. Ngaho rero nimugume mu bubasha bwa Nyirigira, kugira ngo iteka n'iteka muhorane amatara yaka kandi mwakire imbaraga z'ijuru, kuko hari byinshi twubatse kandi twafunguye mu buzima bwanyu bwa buri munsi. Nimubeho rero mu rukundo, kugira ngo urwo rukundo ruhore rwigaragariza muri mwe kandi ububasha bw'ijuru buhore kwifungura mu buzima bwanyu. Mbahaye rero imbaraga kandi mbasendereje umugisha wanjye wa kibyeyi, kugira ngo bakomeze ubarinde kandi ubahundagazweho, mwebwe mwese muri mu isengesho, mwebwe mwese mwakiriye ububasha bw'ijuru, mwagendanye nanjye kandi mwataramanye nanjye. Nimukomere kuko mbahundagajeho umugisha wanjye wa kibyeyi. Abazirikanye ndetse n'ababishyize ku mutima kandi bakaba barifuje ibyinshi bari gukora kandi bari kugeza ku bandi, ariko ingorane ndetse n'ibigeragezo, ibitotezo ndetse n'ibindi bikaba byabagoye, bityo icyo bari bifuje bakaba batakigezeho uko babyifuzaga. Umutima wanyu wo kuzirikana ikiri icyiza nawubonye kandi nawakiriye. Nimukomere, ntimuhungabane kandi ntimugire ubwoba, kuko ububasha bwanjye ntabukwirakwije muri benshi. Erega menya icyo mutekereza mbere y'uko mukivuga, kandi nkamenya ikiri ku mutima wanyu kuko nkisoma. Mwebwe rero abifuza icyiza kandi mukifuriza abandi amahoro kandi mugashakashaka ubutungane, nimukomere kandi mutunganye byinshi kandi byiza, kandi mubeho mu rukundo rwa Nyagasani, kuko ari igihe cyo kubambika kandi akaba ari n'igihe cyo kubagaragariza umutsindo ukomeye cyane. Mbifurije umunsi mwiza, mbifurije asomisiyo nziza, kandi mbifurije kubaho mu rukundo iteka ryose, kuko ndi kumwe namwe kandi ndi kumwe na buri wese, abakuru n'abato. Nkomeje kubigaragariza abakomeye n'aboroheje, nkomeje kubagaragariza ibyiza byanjye, kandi abandi bugufi cyane, abo tugendana, abo dukorana bemeye kwakira imibabaro yanjye, abo bose ndabakomeje kandi bahundagajeho imbaraga, kuko mumfasha kurohora kandi mukamfasha gutabara imbaga nyamwinshi. Mwakire imbaraga zo gukomera kandi mwakire ibyishimo bihoraho, kugira ngo muhore mu busabane na Data kandi muhorane amatara yaka. Igihe nk'iki ngiki nimwishimire umurimo mwahawe, kuko mwashyizwe mu muzabibu kugira ngo muwukorere neza. Nanjye rero nje kubatera inkunga kubw'uyu munsi udasanzwe w'ibirori n'ibyishimo. Nimwakire amahoro, nimwakire umunezero, nimwakire imbaraga zo gutsinda, guhinduka ndetse no gukomera ku murimo. Mwebwe abafashe umugambi mwiza wo guhinduka ndetse no guhindukirira Uhoraho, kunyiyambaza ndetse no kuntabaza amanywa na nijoro, ntimwakire imbaraga kandi mwakire kubaho iteka ryose. Nanjye rero mbahaye umugisha wanjye w'uyu munsi n'ibihe bizaza, mu bumwe bw'Imana Data, Imana Mwana, Imana Roho Mutagatifu. Nimugire amahoro bana banjye, ndabakunda. Ndi Mariya nyina w'Imana, umwamikazi wajyanywe mu ijuru. Amahoro, amahoro.